Birakureba wowe kubikomeza muri gahunda zawe, utureke natwe. Ibintu byo guteta abanyamahanga rero usize abandi bakobwa bacu, ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Ugomba gukundana n'Umunyarwanda, ntabwo ugomba gukundana n'umunyamahanga. None se uyu ni umunyamahanga, urabona? Ntabwo Umunyarwanda wabona uje gutya. Se Umunyarwanda abaho? Nta Munyarwanda wambara gutya. Wowe uri Umunyarwanda wowe? Se yambaye ati? Yambaye ubusa. Ubusa se? Ubusa iyi ngiyi ntabwo ari Ufatanye imyenda. n'umwana w'abandi yambaye ubusa wowe. Ntabwo ari imyenda. Ribu wowe umufatanye n'umwana w'abandi yambaye ubusa wowe. Mwana, umenya ari umuntu wakunesha. 12. Ni umuntu wakunesha. 10 uri gufata ku ngufu, eh? Aho usanze twicaye ku ngufu habonye he? Cyangwa ku ngufu havuga? Reba, ye, la, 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 Mungu wangu, reba ubwo busa bwose, itako ryose rya mujya mwe murajya he mwe? Hey. None ugiye kutubuza kugenda? Sobanurira gute uza ku muhanda wambaye ubusa, wabunuje umuhanda wose? Agusobanurira iki? Mwe muri gutuma jardin z'abandi zuma. Ese iyi ntabwo Uraza ari umukobwa imyenda akicaza ikibuno cye ku byatsi by'abandi, nta n'isoni? None se Reba ukuntu byumye. wagira ngo Reba ahantu avuye ku wicaze ntumbi. umugongo. Wagira ngo wicaze umugongo. Wambaye ubusa, nta n'isoni. Umu.